Jamaica haba abirabura gusa, bagiye nk'abacakara. Nako ni akarwa kaba munsi ya Amerika, ariko ko gafatwa nk'igihugu kwako. Na Puerto Rico ni uko. Umusore yafashe inzira, bagiye muri Puerto Rico. Abandi bapolisi barababaye, bakora iki adahari? Ni Frank Castle. Tuvuye kuri Frank Castle n'abapolisi, hano hari urugo rurinzwe cyane shaho rw'ababosi. Mbese nk'uko wumvise iryo jambo rw'ababosi, abakire si abantu. Wageze iwanjye abarambuyemo amatapi y'umutuku, wagira ngo ni kwa perezida. Nanjye niko mbaho. Ntabwo mba muri ghetto nkabaya ku ntoryi, ariko simbacyuriye. Baje hakuno, hari inkuru bari bazanye y'incamugongo. Bamwe babwiye inkuru, harimo umuntu wikubise hasi w'umumama, baramuhagurutsa. Uri incamugongo, ninde wapfuye? Asa n'uwo mu babosi uzanye inkuru, kumwe n'akandi gasore gasa n'ari gato gato. Urakaza neza kuri channel agasobanuye challenge, aho ubana n'umunyarwenya Black. Ubusenzi mbabuzi yashwanyuka, ntiwifuze guklika ku yindi channel, kanda subscribe, share n'aga comment.